gitondo nk'ibisanzwe. Rero niba barashyize bafunguye, niba ari fuite, sinzi nyine nanjye ukuntu byagenze. Naje ari mu gitondo, ndi kurashinga nshaka kujya ku ishuri, mfunguye. Uvuga uti: "Reka nkore agacyayi vuba vuba ngende." Kuko nari nanakererewe. Rero mpita ncana gaze. Ncanye gaze, hari ukuntu ucana umwambi ugashyiraho. Mbona ishaka nko kugurumana no hejuru. Utaracana? Ntaracana, mpita nzimya, kuko nabonaga ari ibintu ntazi, mbona bishaka gutomboka, mpita nzimya. Nzimije rero, akambi nari mfite mu ntoki nari nsigaranye ngata hasi. Kumbe hasi hari hari fuite. Yari yamenetse? Yari Mbese. yamenetse. Oh la la! Nyine mpita numva nka bombe. Ubwo nyine ni ukuvuga hose ihita nkubita. Hari mu wuhe mwaka? 2023. 2023. Mu kwa 10. Ubu ngubu hashize imyaka 2. Ejo bundi tariki 30 kwa kane nibwo imyaka 2 yarangiye. Biba birabaye. Biba Uheruka birabaye. ubwo hari uburyo reaction yabaye ku buzima bwawe, wari kiri conscient ku buryo umenya ngo bigenze gute, ngiye kubigenza gutya, ndavuza induru, byagenze gute? Uri kumva nabaye nk'usakuje ubwo ngubwo, ariko uri kumva urugi rwose rwari ikirahuri. Imana nagize nuko rwari ikirahure nyine, rwahise ruturika kubera pressure y'umuriro. Yego, wari urimo imbere mu gikoni. Ruturitse, umuyaga urinjira. Uri kumva oxygen rero iyo yinjiye, umuriro uhita usa n'ucogoyemo. Ndasohoka, ngenda afite ubwoba, ndi gutitira, numva ntazi. Nta nubwo nibukaga ko hafi aho hari clinique. Ndi kubabara biteye ubwoba. Ubwo nyine abantu bari bari hafi aho nkajya mbabwira ati: "Mwambarire koko mukampamagarira ambulance." Nabo nyine kubera gutangara no gutungurwa, ambulance yamara igihe itaragera hano. Sinzi, umwe yavuze ati: "Ariko iriya si clinique mwagiye?" Naranijyanye. Bikiba se wahise ugira ibisebe, wahise ugira kwa kundi umubiri ubyimba, cyangwa wari umeze bisanzwe? Ukuntu nari meze, ahantu nazanyeho kwa kundi batutika ni ku maguru, ariko mu maso nari meze nk'uwashiririye, niko nabivuga. Wahise usa naho washiririye kubera umuriro? Kuko ibara ryari riri mu maso yari nka mauve ivanze, uri kumva nyine urwo rwego, nka mauve ivanze n'ubururu. Byari bikaze nyine. Ubwo ndirukanka njya kuri iyo clinique, barambwira ati: "Reka tugutere imiti ya painkiller igabanya inshinge." Igabanya ububabare. Ariko bo bakabona hari ntago bikaze, bakambwira ati: "Oya, arataha, ntago bikaze cyane, arataha." Warakanuraga bigakunda, ukareba? Nararebaga, nari muzima. Naragendaga gutyo, ahubwo ubushye ukuntu buba bubi, uko amasaha agenda yicuma nibwo buryana. Niko buryana, ni nako bwextendinga umubiri wose, Alalalala. ku buryo ushobora kuba wahiye nk'aha, ugashiduka bugeze nk'aha. Ubwo rero ngezeyo baravuga ati: "Oya, ntago bikaze." Bajyaho nyine hahandi hari hatutitse, barancishura. Bashyiramo n'imiti. Bagapfuka.